hanze ameza atatu ntago bishoboka ugomba kumusimbuza niko bigomba kugenda ego ego mbirizi nawe bagomba kumakinga sure ko ubuvuzi bwe buzaba bwiza akaba yaza bitabaye ibyo Rayon Sports izahura n'ikibazo gikomeye cyane muri Mediane kandi tuzayikurikirana kiremereye ikindi kirakomeye cyane kuri Rayon Sports kuko niba abafana hari ingingo y'icarare bizamuryiwe bizamubimeze bizamuryiwe rero ryambaye ubusa ibitego byose n'ibyo muzamenye Adolphe ntakabwiri bose ni babo bitego byabonye kabiri twabonye ari wazi ngiye ntibyanunguye kuko no muri Yanga ntiyafataga kugira ngo byo nyine Vladimir avuye ngo rikwiriye kabwiri bwacu kintu gitanga yarabaye umutoza w'abazamu wa Yanga rwose Vladimir ugitoza Yanga kabwiri yari umuzamu ubanzamo ku buryo wamuhitiramo Rayon Sports kabwiri urwego ruri hasi noneho waje wowe itanze ibitego Muko gotye yatereraga Flora iteye umupira wadunze igitego. Kure cyane itima iki gitego yagitsinzwe kuri Mari, match y'u Rwanda na Mari ihuye. Barozidunda. Adolphe bamutsinze kino gitego kazungu cy'ambere bamutsinze muko gotye. Kaba bana sinze. Baroyidunda. Peter Agbrevor kuri jone ya mbere yagitsinze Pierre. Baroyidunda sinze. Match ya Musanze nibyo. Umupira umupira pe ubufinzi ukabari ugahindura icyerekezo none igitego cyakabiri eh kutidunze izamu yarafunze itima bautere kuri mukogotya niryo foto yarafu niryo poto yarafunze ariko umupira ugiyemo umuzamu araryamye umupira nibajije uya Adolphe bigenze gute none aka kanya cyane cyane ikindi kibazo n'ubahitimo kibazo gihe gikomeye uzi igisubizo mashami ni washatse arazana umusemuzi inama bagira nimwe mashami ni washatse igisubizo mashami yashyize mu memeri abona ibintu byanze araturunaza na gahunga abona gahunga arimo arabyishyiriramo araturuna ubu muzamu wa mashami uho dasimbura udakorwaho ni rihungu nta n'umuntu wahakana hari inyungu ufite abazamu bane turuna umwe turuna gera kuri amani uko ubatayiwe ubunashyiramo aboneri atayo boneri shyiramo boneri ntituramubona kuko kazungu dore ikintu mbonye Ramadhan Kabwiri uretse no kuvuga ngo Ramadhan Kabwiri ngo n'ibindi bitandukanye Kabwiri twabonye ubushobozi bwe buri hasi cyo n'ukuri indeshyo ye barozo kumutwa ahantu nabonye nahise muvaho abedi na baro y'umutwe Abedarasimutse uru muzamu ufite amaboko rakoresha umuntu akagusumba itima gakina na baro igitego rega kera igitego batsinze cyare yo sport nica kabwiri imva n'ivano cyavuye kuri kabwiri itima uru cyane uri umupira kabwiri akubita ukajya muri corner ngo twibeshya ngo ufite abakinnyi ngo sport niyo yatsinze rusha none se reka tuvugishe ukuri oya bonga bose sa bonga we Rayon Sports kubize ifite abantu bayipinga bangana iki byo kwihorera Rayon Sports ni ngo nta bakinnyi ifite ngo nokwibeshya none se yagize yatsinze imikino 6 uti Rayon Sports oya ubwo cyo nemera ni kimwe nange nange kwibaza wibata umwanya kazo esa ho umukinyi nkabona nejo wabanjemo ona nawe sumukinyi ko makibe matoya nigeze afasha Rayon Sports na musado wari wose giri axe ya penalty wese umukinyi wo gutsinda za Marine ega penalty sina wa penalty si kamara si wese wewe wa penalty Sports we je no nabona gukina oya nta kintu yakinye byihorere je no nabona gukina oya kazungu yabivuze neza something narabyumvishe cyane Paul we ahubwo najye ku ruhando zimpamvu imbere uzimpamvu kuri disi ntatanga passe ntana frappe nani shot kamerega bamukoreye amakosa menshi ariko urumva ari ngo gusubiza Paul we ku ruhando ibiro byo nk'ibyo kamara gukina naye Kigali igi Musanze yashize avayo imusanze kirarane cyagoreye kiri ryare nasanze itariki 7 z'ukwa 12 gorira ni 7 z'ukwa 12 saa 12 nasanze ngo muri squad hari ingingo y'umuntu muri ngeramo ni Samuel wenyine muri squad Rayon Sports tabaye nize Samuel wenyine rayi tabonye itabaye maso faza rishobora kuba yavuye ku gikombe kuko ifite match zitondetse mu buryo bwo muri kije fixers uko zimeze faza rishobora kuba yavuye ku gikombe irasabwa gutsinda Kigali kuwa kane ikajya Musanze igatsindirayo yego ikavye Musanze Rayo izahita yakira Bugesera Kigali yatatira yafite aho rwose ntibigoranye nyuma ya Bugesera izasura Etincelles ubu ntiyafite Rubavu ayo yose irayafite Etincelles irayafite 14 rero kufa huko pona aperi 14 z'ukwa 12 umunsi wa 14 wa shampiyona ni tariki zingahe tariki 17 z'ukwa 12
gusoza fazare babigize neza cyane rwose noheri bucyaba finale y'igikombe cy'isi noheri zaba fazare yarangiye Lyon Sport izasoreza kuri gasoki tariki 26 z'ukwa 12 saa 12 kwitara Lyon izaba yakiriye gasoki Lyon subuna ni yafite kuri gasoki izayitsinda rero yafite umuntu tukenda Lyon Sport yafite iminsi 3 kurikiranye oya dore rero yo umutege ifite umunsi wa 14 ne yifite n'ugukirana na Kiyovu kagutsinda ukanganya na mukuri Kigali ugakurikizaho AS Kigali ntuyitsinde ukaje Musanze ntuyitsinde aho izo match nyeze kurikirana kaba byabirangiye kuko rebire uko byagenda ubizi kwa peri hafa kugira ngire ki peri no gutsinda AS Kigali na Musanze tsinde kagira kabona 6 akurikiranye none no kwakira Bugesera na Etenseri kwisura izaba ifite 12 nitsinda AS Kigali gatsinda Musanze kubona tatu ya Bugesera i Kigali kubona tatu ya Etenseri i Rubavu birashoboka 12 mbere yo guhura na APR no guhura na Mukeba no kugomba kubuhagaza neza ariko uratakaza amanota kandi witegura guhura na Mukeba niyo mpamvu navuze ngo Rayon Sport itabaye ititonze ishobora gutakaza igikombe muri fazari kandi yari ifite amahirwe cyane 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 uko turavuga ibyo ngibyo nari nibagiwe na yagorire reka aye zayakusanya nagorire zayakusanya kuko mbere yo guhura na aperi zaba yahuye na gorira kwanza ikirarane urumva rero ayo yose tuvuga twibagiwe ko harimo ikirarane cya gorira ishobora kuba ifite 15 cyane kuri hari ingingo icyo asabwa no gukanguka n'abasore be bakirinda guheranwa no gutakaza barimo barahamagaza niba umunota rw'ubutekereza rwatubyaye avunitse adahereza kubaho badafite rwatubyaye badafite Rafael na Mbirizi muri squad yazaba yongereye umuntu bita Ndize Samuel naza kine muri axe na Mitima Eric aze kuri gatandatu gatuzo na kine sisi ejo ariko nabonye Mitima na Gasongo bitahura ntago byahura nabonye bakina nabi pe Eric ntago yihuta ntabwo biraza niba ukutagira rido wenda umuntu bakingira Eric naze sisi ko kwiruka ntibira kuko no kuri cyo vyakirinye sisi neza mitima niwe muntu uri gukina wenyine buriya mitima amaze kumugarukira mitima ntuzi ko ntamwemeraga yari umusaze kandi ubandura niwe muntu bubari fite muzima muri axe kandi ubandura we yakinanaga na Samuel neza yakinanaga na Samuel neza impamvu Eric bidakunda Eric ntabwo agikenera kwihuta akazu kubera ko atarakira neza fitness ye kandi niwe wariwe mukura arantu wabonye nkibara umukogo cyangwa umucomekeye ni mitima wirukansa ugiye kubona no kandi bayicumbika kazongo Samuel nagaruka kuri AS Kigali bafate Ndizi Samuel na Mitima muri axe n'ubundi gataka AS Kigali nikomeye gatandatu Eric ngenda y'Imana akinane na Ndekwe na nibaza kwa Kiro Paul Were na Were aho turi kumwe Were sindamwemera oya Paul Were nta kibazo aho murushu hari kuri Kire Ganta na Kire yabamukora namakosa aho murushu hari bamwita umusaza ariko se none asuraga ro Brazil wanda ro Brazil kandi uwitwa Haji afite umwanya na Onana nibakorwaho Haji kamara nawe icyenda niye kamara icyenda no kuba ngo raro 10 ni were nta handi hano yazanye none uwo bita Musa Isenu ejo hari gitego yakuye uracyamuvuga baro bahite muri corner ayisubiza muri corner ahubwo umutoza muzana gute oya bari ragira mu maguru akayibura hitima umutoza ari kugira ngo yogere mu bari babataka rero turabona gitego kubera ko bari bamaze gutsinda bari batsinda ubundi buryo kazu ikindi kintu umbwira hari ngiye yabana mu butumwa bwa ngo iyo minota mike iyo umuntu bitagana ijuru eri adahari umuntu bita Felicien aza no muri reyo rwose namwibazagaho abona abake kocha wihenge ka Felicien ariyo ni umutoza w'umuzi reka muvandimwe ni umutoza reka muvandimwe akine gatatu kubera kujya kwataka n'ujya kudefanda ubone kuzana Felicien buri hana nawe usembye oya Felicien byara munani umuntu wese arabibonye ari match yakinye Didier arwaye munda abanzamo abana kabose uriya muntu utavaho ari pagatse burya niyo mikinire abantu bahise babona ko atandukanye na Didi Tima Felicien yatanze ya assist cyo kuri jo penalty niwe yihinduye iri abantu niwe yihinduye ese ni Felicien rwose batanze iri abantu mitana navuga kuri ako kanuka penalty nabonye abantu benshi bari kubigaruka banyandikira ubutumwa busanzwe ni box ngo kuri penalty yari yo clear 100% uriya mutipe yasimbuka urumva yahuriye ni penalty yahuriye muri duel na SN 100% ukuboko kuzamuye akubitira inyuma urumva rero abuza baro direction baro yarimo ijya mu izamu iyo umubiri bavuga ngo iriya ni penalty nayo uko kwazamutse uko kwazamutse nayo muri umubiri kuri Serena nabo mwari bakumva ni penalty tariyo ni iriya u Rwanda baragiye kwiya kuri Sudan nanjye nabonye yafunze amaboko ego iyo
yafunze mu maboko na usari ya kumubira amusoto iyo kuba amaboko ameza ati umupira ukamukora kukuboko ni penalty ariko niba yafunze kuboko ko nuba ko ari soteri wakoze ni soteri mugarure penalty muireme kuri YouTube channel yini pikiria ariko nabonye abantu bivuzwa ngo Rayon Sport urabona ngo ko mutavuze ngo kuri niyo ira penalty yafashe ryo kubona rimwe byagarangiye iriya ni penalty nyayo umutozo wamukura amuvuga iki toza mukura urabona ko arimo aragenda bikora neza birimo birenye neza umutoza ushobora kwishyura Rayon Sport igitego yabona cyakabiri akayataka buri ape niri kubanje igitego ukakishyura ugashyira cyakabiri ubukomeye ubukomeye kuko ukoze igikomeye urishyura bikaba duro ariko yishyuye rayo ayitsina n'icyakabiri niyo cyanyeretse kuri mutoza komeye wa mukura barimo araza kuko wabonaga ko mukura kandi akomeza irataka mukura ishaka icyagatatu wabona ko ba Jibrin bakigera imbere y'izamu ashaka icyagatatu azi gukora sabu cyane azi gukora ramparasoma kabisa azikoze neza cyane urumva rero niyo mpamvu tuvuga ngo ni uko AS Kigali nta bataka ifite mu byo twavuga byose nta bataka bateye ubwo bifite defense wa ufite rayo yose ya defenda AS Kigali imbaraga zayo ziba muri Mediane inyuma hayo haroroshye n'imbere hakoroha AS Kigali ikomeye ku bantu bane gusa Saif Rashid Mugeni Haruna Niyonzima naho AS Kigali ikomeye bira umutoza agerageza ngo jyuma Lawrence akamuhatiriza byarananiranye nawo bane na Hassan Rugira yabo nawo atanga akazi kuri kabiri n'umuzamu ariko AS Kigali we yatatse ugomba kwitsinda abadefenseri bayo ntibakomeye birazwi abataka bayo uwo washyiraho yose n'ikipe muri iminsi noneho irimo itari muri mudu urabizi neza Chabarara ku amakipe akomeye ko ni Rouge Bex Chabarara agomba kuba ari kumwe na Ndize Samuel ni Rouge ibira aho ngaho igendera ngomba akoze ko gatuza kazo umukinyi wa police ugambweje ko nta Rouge babonye kuki babyanditse sigena nebaga ntuzo sinze rero buryo nanta na imeretse aho nareberaga intuza ni umukinnyi wa polisi ubimbwiye ubwo rero aho nareberaga amashini wo bibeshye ku munota wa 89 nibwo bashyizeho Rouge ubwo rero nibyo abafana bamurera ariko ntari rarenga ntiyagira umuntu babeshya ngo hari igikuba cyacitse rwose Rayon Sport imaze gutamana.